vasu chiri huvari joro watkwandichi yetu vugashiri nimba ne vasu chiri huvari joro watkwandichi yetu vugashiri nimba uzajiru garu kubari joro twese uko turi turagukumbuye uzajiru Nemamvu tugomba kubihamya tukanabivuga ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza wow. Na marira nabonye atahoza na marira nabonye atahoza nagahinda nabonye atamara nagikomere nakimwe atomora kuri Yesu arashoboye na marira nje nabonye atahoza nagahinda nabonye atamara nagikomere nakimwe atomara kabisa ko kana ko mubiza ariko ibi bintu ngiye impana itavangiye we kabisa muzi gucuranga no kuririmba neza cyane ndizera ko nawe warudukurikiye ibintu wabonye ko ari sawa cyane rero ndumva muririmba neza ariko numva harutirimba tumwe na tumwe nabisara cyane ndirimba zimwe na zimwe nabisabira ku bahanzi bamwe na bamwe sinzi niba hari ikibazo cyamwanyemerera udutungwe nkajya mbabaza indirimbo numva ntekereza nshaka no mwamuzi kwicuranga no kuririmba mugafatira mwamuzi kwirimba gusana nabyo nta kibazo biremewe ke twagiye ndahera kuri Arine witonze cyane uyu munsi sinzi uko byagenze ngaho ndirimba indirimbo imwe ushaka ya The Ben nubwo aremba gace gato nta kibazo I'm in love baby I'm in love I'm in love, baby, I'm in love, oh, I'm in love, baby, I'm in love, I'm in love, baby, I'm in love, oh. Bye, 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 urukundo rw'agahararo, ndasezeye. Ndarekuye uko bukeye nuko bwije birakomera sinigeze menya urukundo bugaru iyo wambereye umucyo ahari umwijima ubumwe na mwiza we nizo nkurikira oh I'm in love baby I'm in love yako kano kabisa wow murabona rero abana turi kumwe cy'abacuranze turi kumwe hari ikintu batigeze babwiraho bintrodusinga n'inzu ko kivuga batinye sinzi mpamvu umwe ni musaza wundi niyo mpamvu buri ukuntu bacuranga neza buri ya nyine n'amaraso akivanimwe abarimo rero ndizera ko ibintu birimo kumeza bimera neza cyane tuzamuke n'indirimbo ya Medi niba hariyo muzi twagiye aya
Melody. Kugusiga biranze, kukureka biranze, sinshaka ko dutana, ahubwigira hino. Wabaye inkora mutima, inkora mutima, wabaye inkora mutima. Wow. Wumvishijwe we, ngaho batemera nibambwire. Mujye muri comment mutubwire. Murabona uyu mwari bimeze bite? Tuzagaruke kwere. Eh, ariko babikeneye nyina bari sabato. Ubwo ndimo ndagenda bamwe mbasabire indirimbo zimwe zigeze zitandukanye muzajya muri comment. Niba ngombwa tuzanagaruke rwose wendi babataramira ibintu bimere neza cyane. Ya hano ibintu bikomeje kumera neza cyane. Twizamukire indirimbo ya King James. Ndagukumbuye. Iyo ndagukumbuye. Amaso zaratemba. Iyo ngukumbuye. Iya. Byashobokaga nguruke ngusange ya maze nibera uri. Wow, Tom Cruise. Kugenda mu ishyamba utazi ugahaca inkono utazi sinari nkuzi ukwiriye kumbisa kama amahoro atora gatutsi sinari nzi kuba inshuti yo guhinduka katubera umwanzi imbere ya mbere. Murumva umukobwa bitseho imana we ngayo nguko rero. Tugende kunimba ya Riderman Riderzo. Uyingoni nyinshi nkwimigeri uyingumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose nsaba imbabazi kuko babona gufite ndabirambiwe. Nk'inkoni nyinshi nkwiye imigeri nk'inkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mabwa imbabazi kuko kubaho nagufite ndabirambiwe. Ndabizi narakosheje gusa ndanabyemera gusa nanjye singe n'inzoga zabinkoresheje nakoze ibidakuyunkosoye nkubwira nabi uransiga ndisanga ndi njyenyine mu kirambi. Wow. Marina. Marina. No, okwira wese maze ufata nabi ubi kimeze cyafashwe oya ntubifate nabi nakoze logout naguhaye urukundo bakwira wese maze ufata nabi ubi kimeze cyafashwe oya ntubifate nabi nakoze logout. Yewe yewe imana ziri hano. Ewa muzikuririmba kabisa. Eh, mujye muri comment mutubwire murabona ibintu bimeze biti ni wane. Urabizi rero dukoze ikiganiro no gutaramira abantu badukurikiye bwakwira bagaki cy'umweru kigashira n'ukwezi n'umwaka ahubwo. Bino rero ni sawa cyane. Rero ubu mpise ngira amatsiko ko mbonye mucuranga neza mukaririmba neza kugira ngo ufate indirimbo cyangwa mufate indirimbo ko yo musubira meza abandi bibatwara nk'igihe kingana iki? Biterwa buriya iyo ukunda ikintu kandi ushaka kukigeraho kugifata mu mutwe ntabwo byakugora. Niba ufite egizami nyine mu gitondo uri buzi ko neza uri buze kubazwa abantu uko byagenda kose ukora cyane kugira ngo nyine uze kuyifata mu mutwe tu. Natwe rero nyine iyo dukunze indirimbo kuyifata mu mutwe biratworohera. Tunayisuramo inshuro nyinshi cyane. Mara nk'igihe kingana cy'ukwezi, iminsi ibiri, amasaha. Twese ubwire ko na album. Anyway, ubundi umunsi umwe ubundi buhagije wabishyizeho umutima. Mujya muririmba n'indirimbo zanyu cyangwa musubiramo iz'abandi gusa? Izacu majwi turagiye tuzikora ariko twibanda kuza abandi ariko n'izacu turazifite.
Mfite nka zingahe niba atari bangi. Na gospel turazikora dumaze kugira indirimbo eshanu. Eshanu. Ziri recorded mwazishye muri studio ngo turangire abantu bajye kuzireba cyangwa. Ntabwo twajya studio ariko kuvanga tukerekera. Keneye abaterankunga turabakeneye mwebwe mukuri iki kiganiro kugira ngo natwe dushashagirane tumurike. Eh mwamamare kabisa mugiye kuri hashoboka. Nkanje nibyo mbifuriza. Nisaba cyane. Eh mwatangiye ryari ibintu bijyanye n'umuziki no gucuranga? Rero bajya bavanga nta gakondo nta nkomoko. Ubwo rero udafite aho wavuye nta no gujimenya naho uri kwerekera. Ntabwo ari none ahangaha bitangiye ahubwo bituri mu maraso. Natwe twaravutse dusanga biturimo. Niyo mpamvu turiho tubikora ubu ngubu. Cyakoze. Abantu babyumvise. Ntabwo hamaze ngo igihe kingana gite. Twebwe biturimo nyine bituri mu maraso kabisa. Ninde wabigishije gitari? Ko mwari mwicuranga neza. Twarigishije. Wow. Gushyika gusa mufata gitari muracuranga to. Ikoranabuhanga ahantu rigeze nta muntu ujya kwirukanka nyuma y'abarimu. Hari ukuntu nyine ubigenza ukajya kubishakisha ukabyiga. Yaba ukoresha interineti. Ya onurayini. Ibintu bari sawa cyane nabyo bari byiza by the way. Rero ndabashimiye cyane kuba mwaratinyutse mukabikora ndi nk'izo ndirimbo ndi tuba tuzi abantu basa n'abakuze ariko mwe muracyari batoya kandi bimeze neza cyane pe kuraje mukomeze mufatiro cya mukomeze gutera imbere mugera kuri hashoboka. Umuntu rero ndibaza ngo umuntu aramutse akeneye kubashyigikira ari mu buryo bijyanye n'ibitekerezo akanabashimira ko mukora neza akabatera kuraje cyangwa nakeneye no kuba mwana mugira n'inama cyangwa akeneye kubatumira kurona ko muririmba neza mu makwe mu birori babatumire rwose mukomeze namwe nyine kubyaza impano umusaruro kandi hajemo n'agafaranga. Rero nibaza ngo umuntu wakenera ko wenda mwamwigisha cyangwa mwagira icyo mumufasha cyangwa akeneye kugira uko abashyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi aho uburyo bufatika cyangwa ibitekerezo yababona gute bize social media wenda bababonaho ibintu nk'ibyo. Dufite email twandikiraho ukatubona ni diedone byiringiro at gmail.com. Icyo bakoresha ari n'uwineza at gmail.com ari n'uwineza at gmail.com cyangwa bakoresha namba zanjye ufite WhatsApp wanahamagara 078 6692 ndayisubiramo 078 6692 hari n'izarine nawe yabagura ibyo mubona uduhamagaye ku bitekerezo bifatika ya atari kudiranga ngiye no kuturangira ikiraka turahari ngira ngo yabonye ko twasusurutse abantu 078 6692 6762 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 6
muzayibona ibintu bizabimeze neza cyane, mubavugishe, mubashyikire, mubatere inkunga, ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Ntabwo mufite cyane ku buryo umuntu yabasanga cyangwa babakeneye kugumya bakurikira umunsi ku munsi, ko mufite impano nziza kabisa yivugira yigaragaza. YouTube ari n'uwineza. Okay, bwo nayo turaza gushyiraho link abantu bagende banyaruke barebe ibintu rwose uno mwari na musaza we bakora indirimbo nziza cyane, ibintu bikamera neza. Anyway, tunashimira n'abantu bakurikiye kino kiganiro. Meza no gushimira umugabo nkunda cyane w'umutaramyi cyane akora kuri televiziyo Isango Star, yitwa Mushakamba Maurice. Imana ikomeze imuhereze umugisha ahagejeje akora akazi. Dushimira na famiye tuvukamo, njye na musaza wanjye. Abafamiye tuvukamo niyo bafana bacu ba mbere b'imbere cyane. Yes, baradushyigikira, badutega amatwi, batubwira ko buri gihe dukora kandi dushininga kandi tugomba no kuzagera kure. So turabashimiye cyane. Nawe tugushimira watwemereye kuza kudukoresha iki kiganiro. Nzanagaruka. Ntabwo byari byoroshye nyine, turabona ko tumaze iminsi dusubika ikirandevu, ariko tunashima n'Imana yanadushoboje uyu munsi. So namwe mudukurikiye agasubscribe hafi aho ngaho,
like comment ubundi aho byagenze neza udushimire aho bona bitagenze neza ati hano musakosora kanaka buriya mu kinyarwanda njye vanga ugira imana gira umugira inama muzamukoze cyane kandi turagukunda gose binkoze ku mutima utaza kuza nije amabako nibitavuga imana ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima wanyuranije amaboko nibitavuga imana ibyo uherutse kunkorera binkoze ku mutima n'abantu barebye iki kiganiro cyangwa ni interview ewan gusa nabo ndizera ko bibakoze ku mutima nkuko nanjye bayunkoze turabakunda kandi cyane aho uri hose turagukunda cyane turakuzirikana kuko tukuzirikana nawe tuzirikane kuko turiho kwa kuriho nawe uriho kwa ko turiho twese turiho kubwa kuko twese turiho twese kandi dusengerane dufashanye turabakunda cyane amen kabane twa nemo tero je kuturemera kantu nyine ko kunywa n'iki cereka twari tumuremere cyamundemere nabyo twari twari turakuremera imunsi nta nibirenze soma sabwo ndabashimiye nka kantu kamanura ikiganza te ni cyaka ayi umuntu abana avuze ni nabyishimo cyakoze ariko ibintu byagenze neza pe ngenda bashimiye bamwemeye kutwakira ukemera kutuganiriza ngiye nanezerewe bajye muri comment batubwira bakurikiye iki kiganiro Imana ikomeze kwamamara kandi nzanagaruka abadukurikiye niba tusaba ko tugaruka kandi tuzagaruka nizera ko namwe muzatwemerera akoze cyane asanga turi kumwe na full band ubu ngubu niba kundi tuba twicereye mu rugo nk'ibisanzwe ntabwo turi twese dufite band ngari yitwa Iminga ujya kuri YouTube channel ugenda wandika Iminga band urasangaho ibiganiro byacu twagiye dukora byinshi cyane wow sumbusa akaburiye ngiye kubera ukuntu numvise mufite imana nyinshi baragira dusoze dukora isengesho hari ikintu byabitwaye buriya tugasenga hani tuba twanatangiye dusenga twarikora uyu nguyu azi ibyo kurya gusa kanigire kuri Dieudonné adusengere ubundi nitenza mfunika ikiganiro dusoza ubundi n'abana nagiteguye karaba amazi iminsi mu butayi utapoze kuri kamera ndo turi dusenge kora kamera twisengere ubundi twinginga uhoraho gusa nyine kiriho nine niwa neza kandi twizeye ko Imana kuva itumye turangiza kino kiganiro cyatugisoza turamahoro yarihari kandi turanayubahira bizi Okay, wakoze rero gukurikira Emahirs TV, wibuke gukora subscribe, uniyandikisha nyine ni email yonyine ubusabwa kwandikamo yawe. Ubundi tugagomya tuguha ibiganiro byiza bimeze neza cyane. Nawe kandi niba ufite impano ukeneye kuba wakereka abanyarwanda n'isi yose, nyamuneka tugane. Dore ko ngo umwari wa waze uhabwa ngo yaheze mwanya na gute. Umwa wabuze umuranga yaheze kwa nyina n'ibindi. Ah, mbese wari ubone wacyahekije. Munyutse. Wabuze umuranga yaheze kwa nyina. Yes. Rero mutugane tumenyekanishe ibikorwa byanyu mukora umunsi ku munsi. Ngiye na Emmanuel guturuka muri Emahirs TV, wibuke gukora subscribe, tere comment, sharing iki kiganiro, mushyigikire ababana cyangwa abantu twakoranye ikiganiro. Ntagara abana cyane ko mwabanye impano bibitsemo kandi zimeze neza cyane bakeneye kugera hashoboka. Bakeneye rero support yawe cyangwa kubashyigikira mu buryo bw'itekerezo n'uburyo bufatika kuma mvuga mu buryo bujyanye n'amafaranga nabyo ntacyo bitwaye rero ndizera ko ibintu byagenze neza nawe utacha uca nkwifurije ibihe byiza bye